tubishimiye twishimiye ko mugeze kuri uyu munsi kuko ejo ni match mutavunitse imyitozo batubwira kugenda neza nta discipline yagaragaye muri camp urumva ari by'ingenzi ariko dushimira buri wese muri mwebwe effort akora kugira ngo agere kuri urwego aho kugira ku rwego aho igihugu giguhamagara kugira ngo gikinire ntabwo ari buri wese uhamagarwa abakinnyi dufite abanyarwanda ni benshi ariko ni mwebwe mwahamagaye kugira ngo muzadukinire umupira w'ejo mukinire igihugu nako nawe mukinira namwe mwikinire igihugu cyanyu ibyo rero buri wese byaturutse kuri individual effort na collective effort ingufu twashyizeho twese ni ingufu buri wese ashyiramo ibyo ngibyo ntawabura kubibashimira ariko icyo navuga ni uko byose ibyo ngibyo ejo niho dutegereje umusaruro pressure ntimugire idasanzwe mwaritoje ibyo mwitoje gukora murabizi icyo nababwira gusa ni ibintu bitatu byo gukoresha ni ubwenge ni umutima n'ingufu zanyu ubwenge ni ukuvuga ni tekinike mwitoje ni umukino wanyu mwitoje koce yabahaye umutima ni ugushyiraho ejo mayo kabisa zizatote tekinike muyikoreshe mukoreshe umutima ubwitange n'ingufu zanyu zose ejo turashaka intsinzi tuzayibona umva tuzayibona ejo izaboneka umupira tuwutere iki kibuga aya masaha umupira uzajya gihe aya masaha tuzabe turiho duserebura nubwo tuzaba twitegura indi vuba aho ngaho ndumva rero uyu mwanya ntabwo ari ukubabwira amagambo menshi turabizeye urwego mugezeho ntabwo ari urwo kubwirizwa ngo uzakire utya uzitange ni ukubisubiramo gusa ariko icyatuzanye n'aba bakomiseri bose uko bangana ni ukubabwira ko turi kumwe namwe mu buryo bwose bushoboka igishoboka tuzagikora kereka ikizamuha ubushobozi bwacu kugira ngo ikipe yacu abakinnyi bacu bamere neza kandi bakine neza tuzagikora turashimira na bagenzi banyu cyane cyane abaturutse hanze ko mwagiye mugerageza mu gihe mwari mufite kugira ngo mubihuze n'ibihe muze hari abaje mu gicuku hari abaje ryari ibyo ngibyo byose ni wa mutima navugaga umutima rero nawo uyu mubi zakina muri mace nkora mvuze umutwe umutima ni ngufu numva nta byinshi ntibabwire icyo nabwira ni uko uko turi ahangaha abenshi murimo imyaka itandukanye abakuru twese turi n'abarangije umupira kera batagikina turashaka ko twese dukomeza kuba famiye imwe ariko cyane cyane abakuru tugira ngo dushyigikire abatoya kugira ngo aho tutageze mu myaka yashize uyu mwaka ukurikira imyaka itatu iri imbere tugomba kuba tugeze kuri uru rwego rero turashyiramo n'ingufu kugira ngo mubone abana batoya babakurikira bazamuka tubone abana bato turiho turashyira ingufu mu mupira w'abana kugira ngo hazamuke benshi namwe muba mufite abagenda babashyigikira kuko nagiye kuvuga ikinyarwanda gikomeye ntimwari kucyumva utagira mu ruhongore ntiwagira inka nkuru gusa utagira inyana ngo uvuge uzatunga mukeneye rero abandi batoya bakomeza bazamuka ibyo turiho turabishyiramo ingufu ariko no ku ikipe nkuru ikipe y'igihugu aribo mwebwe ibitekerezo muzabitange ibyo mubona twafatanya namwe umupira murawuzi ariko natwe tugakomeza gukora ibishoboka kugira ngo ikipe yacu igere ku rwego rwa ngombwa hari umwanya muzasabwa ari wo wose waba muri icyo cya maci no hagati uko bishoboka mujye mubikora kandi murabikora ari abari mu gihugu ari abakinira hanze mwese turabashimira ni amagambo menshi ubwo bumaze no gushyuha kubicisha imbeho hano hanze ngira ngo dogiteri ashobora guhita anyamagana nzi neza ko atari byiza nta n'ubwo mwifubitse pe tureka tubareke rero mugende muruhuke turarara ahangaha kapiteni ushobora kumuha ijambo rigufi akagira icyo atubwira kugira ngo natwe twumve icyo tujyanye perezida murakoze wa visi perezida ari hano n'abayobozi bose baje kudushyigikira ni byiza iyo tubabonye mukaduha izo mpanuro mukaduha ubwo butumwa bwiza muba mutuzaniye icyo navuga abakinnyi turi tayari igihe cyose duhamagawe na esikize tuba dufite tuba tugomba kuza tugatanga ibyo dufite ibyo mu kibuga byo yaba ari ibyo mu kibuga ariko nk'uko wabivuze umutima urahari niyo mpamvu tuba twaje tunavuga yuko nta mpungenge mugomba kugira ejo tuzaza dutange imbaraga zose dufite
izava mu mukino tuzakireba nyuma ya match ariko nize yuko izava iminsinzi izava mu ndabyizeye izaba ari ikintu kiza oya jo no kugenda abakinyi ni yo gahunda ntabwo wajya mu kibuga ushaka gutsindwa ndumva cyangwa ibyo bidashoboka tuzajya mu kibuga dushaka intsinzi tuzakubishoboka byose ibyo abatoza batwigishije tuzajya kubishyira mu bikorwa ngo namwe nk'abayobozi mukomeza kudushyigikira nk'uko wabivuze hari ikintu ukomoje cy'abana cya development ikintu cyiza ntekereza yuko kigomba kuba no kuri ekipe y'igihugu nawe agomba kubamo patience kuko rimwe na rimwe dushaka ibintu ako kanya kandi wenda bidashoboka numva ko nk'uko bivuze twe turahari tugomba gukora ibishoboka byose ku mukinnyi w'ejo ariko ntabwo tugomba gufokasinga cyane ku mukinnyi w'ejo nk'uko wabivuze tugomba gufokasinga kuri long term numva ari cyo ngicyo navuga ejo muzaze mutikandagira tuzagerageza gutanga ubushobozi itsinzi ubwo neza turi kumwe muzawutere nta gihunga nta puresha tubashyizeho ngo muvuge ngo ye baba ni tutayitsinda muzatere n'umupira ko mutera nta